Biza gusa biratugwirira, ariko ntabwo ibindi, ntabwo umuntu avuga ikintu yaba azi rwose. Ntabwo icyo ntazi ntabwo navuga. Noneho iyo ubonye u Rwanda rw'uyu munsi, ukabona ukuntu rugenda rutera imbere, ni iyihe shusho bihita biguha mu mutwe wawe? Ishusho bimpa rwose rwose ni uko iyo jenoside yarahagaze, bongera guhuza Abanyarwanda, dusangira nk'ibisanzwe, dushyingirana nk'ibisanzwe, kugeza ubu abana bariga bisanzuye, abaturage turasabana, ubu nta kibazo kindi dufite rwose. Nicyo kintu mbona cyiza cyabayeho, bitazongera no kugaruka burundu, bizakomeze, dukomeze uwo muco nk'uko twari tuwufite na mbere. Ubu ubona u Rwanda turimo uyu munsi, uba ubona jenoside, nk'umuntu mukuru wabibayemo, ubona jenoside itazongera kubaho? Ntabwo izongera kubaho kuko dufite Ni iki gituma uvuga uku nguku? Dufite umubyeyi wacu uduhagarariye, kugeza n'ubu aracyaduhumuriza. Ntabwo izongera kubaho rwose.